Danny Vumbi, urugamo bantu bamaze imyaka myinshi muri no industry. Ariko ibintu birimo none uri kubibona. Akaduruvaye kare muri kukabona. Gifashe bite mu maso ya Danny Vumbi. Kwinjirira umuntu ku giti cye. Ubundi njye ikintu nita icyaha. Ni igikorwa icyo cyose wakora kikabangamira umuntu gukikije. Naze nako kibangamye, nako kibangamye. Urumva cyane yambitswe ubusa. Niye filime muhuriye mu mwese ko muri hano? Ko turi hano duhuriye mu muturanyi, muturanyi ya Clapton Kibonke. Muri societe zose, muri societe zose bifura bibaho. Kandi dusabwa kubana nabyo uko ari bifura. Niyo nkubwira nti ubwo bwanwa bwa bumeze wena. Ukarakara. Nta kundi nyine kuzarakara nyine ariko nzaba nabivuze. Kora. Niba nagutegera kubikorwa wowe ufite ibikorwa byinshi batega kimwe kindi cyagiye. Kindi cyakomeje amaguru menshi. Mu bakinnyi ba filime ni nde muntu favorite? Ni nde muntu uri gufana muri ino minsi bakinnyi ba filime mu Rwanda? Mu Rwanda? The Choice Live. Bamwita Danny Vumbi. Bite. Umeze neza? Meze neza byatara. Wari kazi kuri The Choice Live. Murakoze cyane. Miss kabisa. Wana myinshi sana. Iyo warabuze ibintu ugiyemo wenda ejo. Ejo kutumu. Dari, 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 mani, dari. Iyo mafaranga gusa. Yaba nayo yagiraga. Urumwe mu bantu abahanzi bose tubona mu Rwanda warabakijije, aho utakijije warabigize, wowe utari gukorera amafaranga. Imana ikomeze ibidufashemo. Imana ikomeze ibidufashemo kabisa. Ubona iriya nama wagira abahanzi bakorera amafaranga angana gutya bakiri batoya. Kutayasesagura cyane cyane. Kubera ko hari umuntu twaganiriye wakoraga 50,000 by'amadolari buri weekend. Hanyuma kuwa kane bikagira yaya amazi. Nawe ni umusitari wa kera wa hano iwacu. Umuketse nta kibazo. Bimwe mu bintu yambwiye yarambwiye ngo mwe muracyari bato kandi urabona ndashaje. Yabimbwiye kera nko muri zayo yarambwiye ati mukorera amafaranga ariko muzajye mwibuka kuyabika. Ubu se afite amafaranga? Ayimibereho, ayimibereho arayafite. Ayo kurya akaryama? Yarakoraga izo miliyoni zose? Birahinduka, birahinduka. Niyo mpamvu utekereje ko ibintu bihinduka amafaranga nyine wakabaye ugerageza kuyabika. Danny Vumbi, uri umwe mu bantu bamaze imyaka myinshi muri ino industry. Ariko ibintu birimo none uri kubibona. Akaduruvaye kare muri kukabona. Gifashe bite mu maso ya Danny Vumbi. Ukuntu industry imeze muri Kanada. Ndimo kuryoherwa. Ndimo kureba umuhungu wanjye ameze neza cyane. Ndimo kuryoherwa. Ndi kuvuga ino industry uyimazemo igihe. Industry nayo irimo gutera imbere, imeze neza. Iyaba yakomerezagaho. Uko imeze nta ribi? Uko imeze nta kibazo. Uko imeze nta kibazo. Ibibazo birimo ntabwo bihuye n'ibyabagaho kera. Kuko ubu ngubu harimo amafaranga, dufite aba producer beza, dufite abahanzi beza. Ntabwo muri bari gupfa amafaranga. Ugupfa amafaranga nta hantu bizajya. Bizahoraho. Bizahoraho nta hantu bizajya. Niba unatekereza ko hari aho bizajya, tuzarinda dupfa abantu bapfa. Ubanga iri hangana ni rya nyaryo riracyakomeye. Ni ukuva ku bwa Jesus. Nawe baramuguze. Amafaranga abayoboye, abayoboye. Uri kubona ibihangano ririmo ntacyo ritwaye nk'aba ku bahanzi n'abanyamakuru cyangwa ni bya binini n'ubundi byo gushaka ubuzima? Ni ubuzima busanzwe. Nta gihe amabifu atabaho, nta gihe abantu bafite talenti batabaho, nta gihe abantu bazima batabaho, n'abagizi ba nabi burya bahoraho. Nabo bahora bagira nabi. Hanyuma aherutse gusohorwa video n'umunyamakuru witwa Yago Pundatsi, akaba n'umuhanzi ya mugenzi we nakwita umunyamakuru wo ku Isibo FM ndetse no kuri The Dynamic Show, ni ikinyamakuru gikorera kuri YouTube. Uwo munyamakuru bamusohoye yambaye ubusa biturutse kuri amakimbirane yose byitwa Showbiz. Showbiz yacu ukuntu uri kugenda, urwego uri kugenda ifataho rwo kugirana nabi, nta kibazo byateza Danny Vumbi? Ndashaje, ndashaje. Urabifite ngo uyinyerekeze, ntabwo ndabona. Nayo nabonye. Use ukibona Yago yapostinze video ya Jihad kuri story yambaye ubusa nyine. Ntabyo nabonye. Ndashaje, ndashaje. Nani nyamara uri umunyamafaranga. Nani amafaranga ufite ndayabona nkayibwira. Unayo urabona? Nayo ndabona. Keretse uyinyeretse.
ayikwereka mukanya eh nta kibazo hanyuma se ibyo bintu byuma nyine byo we basigira ikintu bivugaho ba wenda ntabyo nabonye ariko hari ibyo nagiye mbona abantu bagiye bandika utuntu baserezanya niki birambi bona nk'ibisanzwe jewe mbibona nk'ibintu bisanzwe mu buzima bwacu bwa buri munsi gusa iyo wenda habayeho kwinjirira umuntu ku giti cye ubundi njyewe ikintu nita icyaha ni igikorwa icyo ari cyo cyose wakora kikabangamira umuntu ugukikije ntago kibangamye ntago kibangamye urumva jyani yambitswe ubusa wamushyiza ntabyo nzi ntabyo nzi niyo yarabikoze ushobora gusanga wenda bitaramubangamiye byaramubangamiye aba ari icyaha ariko bitaramubangamiye ni ukuri icyaha mba numva ari ikintu kibangamiye mugenzi wawe akagenda akanakureka akavuga ati ariko urambangamiye wowe ariko ibindi byose ni ibisanzwe ni ukuvuga ngo wowe ukuntu intasi uri imbeze irihangana ririmo dani vumbi bameranye neza ntaribi rwose nta kibazo kuvuga ngo ejo bundi payasi na Riderman bahetse kuvuga kuri icyo kintu tukurura ku mbere y'indasi n'abanyamakuru ba kera ukuntu babananga n'abahanzi akantu DJ Pius yanditse ni keza cyane aravuga ati ihangana rihagarare guhangana bo guhangana n'ibintu bihoraho ni ibintu bibaho kuvuga ngo Pius ibintu yavuze byo akira birarura akantu ka Pius narakabonye ni na keza cyane hanyuma turakemera eh cyane ihangana turire ihangana turire ihangana ntabwo ryubaka keretse iyo ari rimwe ryubaka buriya habaho amahangano yubaka buriya njyewe nshobora guhangana nawe ukubaka inzu ngufi ya etaje 20 ngahita nubaka iya 40 nawe ukaza ukavuga uti noneho reka nubake iya 50 ibyo hangana ni ryiza ariko ibyo niyo byiza ibindi byose ntabwo ari fureshi ijya mu buhanzi mu buhanzi nyine ni ibisanzwe njyewe mbibona nk'ibisanzwe ese ko wagira ngo ufite ibitekerezo bitandukanye n'ibyanjye none se ntabwo ubibona nyine ubu ni njyewe rero urimo kubikubwira njyewe ndi gutangara kubera ko mpamvu biri kunangaza ibintu byo kunshimisha dani vumbi ni umuntu wa kera hano hantu wabibayemo cyane ubimazemo igihe byatari kuba yabasha gushyira mu ngega ngo bino bintu nta kintu bitwaye ni ikintu cya danza hari ubwo ikintu ushobora kukitihangana ariko njyewe ntabibona ko ari ryo hari ubwo ikintu ushobora kukita icyaha kandi njyewe ntabibona ko ari cyo ubwo rero njyewe mvuga nkanjye mvuga uko mbibona nta cyabaye muri make nta kintu cyabaye twigarukira hano iwacu na muzika abaho n'akantu ko gukuririza ibintu bitatu turi aho nta ikindi kibazo nari nshinzwe akantu ko kwitwa igifura urakazi kwitwa igifura ubona ni abantu batuma bitwa ibifura muri imyidagaduro bigatuma hari n'ibintu bateza ibibazo kubera ari ibifura muri sosiyete zose ibifura bibaho kandi dusabwa kubana nabyo uko ari ibifura niyo nkubwira nti ubwo bwanwa bwawe bumeze wenda ukarakara nta kundi nyine kuzarakara nyine ariko nzaba nabivuze niko bimeze dani vumbi twigarukiye hano i Musanze abahanzi bose bagiye kuri stage wari uhari yera komenti rero byaryoshye biragaragara ko umuziki wacu utangiye gutera imbere na EAP irimo kugenda ikora ibintu neza cyane n'abo bafatanije ni fureshi cyane kabisa kandi urabona ko abahanzi bose baba bateguye kuva ku wa mbere kugeza n'uriho nonaha kandi ni ikintu cyiza burya dani vumbi kandi isoro yagiye kuri siteji agashya ka kandi isoro karakaye mirongo nyine bidasanzwe kuri kandi isoro njyewe natunguwe n'ukuntu nyine aririmba live kurusha uko aririmba muri sitidiyo njyewe biba byaryoshye niko gashya konyine nawe aririmba neza live kurusha sitidiyo yicijwe irye shuwa eee tugire ubutumwa mugenere ubutumwa ndumva namusaba guhindura producer hasi wenda ntahindure producer ariko ijwi rye arikore neza ryegere uko aririmba live neza cyane gusa muri tuba twasheshe urumeza
Wherega ubuvyumva hari naba batavyumva. Aha, woni Kenisoro. Kenisoro yavuye wajya okay, bwiza. Numukobwa wawe, numukobwa wawe. Bwiza bw'Imana. Bwiza bwa mashira bwe. Bwiza bwacu. Umuhanzi mwiza cyane. Ya yakoze uko ashoboye. Afite ababyinnyi. Yaririmbye neza agacha yakoze nuko ari ukuntu abayegereye public abari kumwe na public kandi kwegera public kuri microphone ubabaza bakagusubiza ni ikintu kiza umuhanzi wese abakeneye ndani nanone na Chris Easy yo none ndani nanone bro nabanje kugira ngo nirahira rya president wa republika Kubera ko nibyo birori bya gisirikare imperuka. Ewana coup de chapon. Papa wawe dari vuma labyemeza ko Arundi we wagiye ubushari. Nda mugeraho. Bushari yacinzira nka Mose. Eh yabimbwe yavuye ati Mose eh ya pasimo. Uretse ko atakubisa inkoni. Bwo ya ikoresheje mu rugo mutayibona. Ah okay. Ako yacinzira nka Mose. Eh bira bintu ntabwo bikora abantu benshi. Urabona abantu ibihumbi n'ibihumbi gukora inzira hagati yabo. Ufite buri muhanzi hano ni umuhanga tu. Anyuma Chris Easy rero. Oh, no Chris Easy. Urabizi indirimbo ze n'amahiti gusa. After hit, hit after hit. Chris Easy ari mu bantu bantangaza. Agashaki. Agashaka Chris Easy karaka. Oh, kuririmbana na public. Ndabuza gutumbana na public. Kuririmba neza. Kumva nyine ukumvura muri music ya live tutaragira kuri badushize muri mode ya enjoyment tutaragira ku muntu witwa Bruce Melody nariho ndavuga ngo nyibwirira ibintu byo kugira abagabo benshi kuri liste kurusha abakobwa ni ibiki ngo liste y'abahanzi bari hano abenshi ni abahungu nako niba gusa usibye bwiza wenyine bivuze iki Bo, mfite ukuntu byavuguruje gahunda za leta. Ariko ntabwo ari icyaha. Ye, uzi ko aribwo nabibona se. Manager aranshaka, sawa murakoze. Ndi kumwe n'uwita Kazungu cyangwa se muzi ku yandi mazina agiye atandukanye muri filimi zigiye zitandukanye bimeze bite umusaza Yohana bimeze neza cyane Amakuru yandi fresh Yohana ni sawa cyane kabisa Ugeze ubu uri kugaragara muri projet zingahe Ubu ngubu kozi wayi nyinshi umuturanyi Papa Sava, Sebri Koko, Nini yitwa Kariza wa Kariza yatangije ubundi kuri Zacu TV. Yeah. Hey, izo ni za producer yuko kugaragara mano? Yeah, nizo ndi kugaragara mino minsi, yeah. Ungo. Mwaje mu gitaramo cya iwacu na muzika, ni byishimo mufite ukuntu mwaje, muri abantu benshi bakina mu mafilimi agiye atandukanye ariko ushaka ko ari filimi imwe muhuriyemo. Ni iyi filimi muhuriyemo mwese ko muri hano? Uko turi hano duhuriye mu muturanyi, muturanyi ya Clapton Kibonke. Yeah. Akaba n'abasohokanye? Yeah. Kwasose twari tugiye gisenya ariko kuko twari tubizi ko iwacu na muzika irabera i Musanze turavuga ngo reka tuze hano dushyigikire abahanzi bagenzi bacu banza kuza kurya show yeah kurya umuziki kabisa wowe nta muntu ugufitisha ese ushaka kukwica muri sinema reka niyo yaba ashaka kunyica yankura he ibigango ya naho yanca ubundi umwanzi aragungwa ntabwo umuhunga wese nta muntu ufitisha ushaka kwica koko ryiki njye menye ibyanjye nabo bakamenya ibyabo atse naka video ufite ngo ubanze naze niyo nabanga mfite bakabona ibyanyu mikora mwibanga ariko ubundi abantu bazira gukora ibintu hano bakumva ko ibintu byose byajya kumugaragara abandi batagera n'abandi oya buri wese agira udukoryo tuba duhishe ariko wabivuze ngo umuntu ngo reka mubise akantu agakoryo kanjye gute se wayi reka amaniga menshi akina muri filime cyangwa se y'abasitari aba diaspora bafatirana kuri icyo kintu ubuse yamfatirana ndusha iki ega buriya hari ikintu abantu bafatiranagaho mbere
mena mbere wa diaspora ubundi bafatirana cyane cyane nko kuri aba filime bafatirana kubera ubushobozi kuko niba ubushobozi bujemo gute se bazamfatirana babandushe iki ubona amafaranga baba kwishyura ukambara ubusa yikiye he rekerekerekerekere aka video kae umva bro tugurisha amashusho twebwe tugurisha amasura yacu rero tugurisha amasura yacu ntabyo kuvuga ngo umuntu arambwira ngo nimuhereze ngo aka video gute se ntago njye umuntu yambwira ngo nimuhereze amashanya nambaye ubuzo gute se nyamara bro oya ntabyo nyama na oya oya njye no sikimara ukimara kubona kara aka video we ntago umise warira icyo kibazo kirayikira kirasekeje numvije naseka abandi bo barira reba ariko bro nyina ariko buriya ni ubwa tu ushyira umuntu w'umugabo umugenzi wawe hanze ni ubwa kabona icyo yaba yagukoreye icyo ari cyo cyose ntabwo ari byiza kuvuga ngo ugiye kumushyira hanze abantu mwasangiye kabisa n'agayo bava mutese niyo yaguye mukira wowe menye ibyo mwihorera ubundi araga ngamubwize ukuri ntabwo izi showbiz ziba ibifura bikwiriye kuzizamo ibifura ntabwo bikwiye kumubwira ufite umutima woroshye bro guma hanze yabyo abantu baradutuka batuvuga nabi badutega imitego ariko se wawe wowe wumva ko ibyo bikwiye gutera umwanya kora ibyawe bagutega imitego ariko ufite amaguru menshi ugendesha akantu k'ubufura karakota cyane oya n'ubufura ntabwo izi showbiz ubundi zikwiriye gukorwa n'abantu b'ibifura nicyo ngewe mbona niba ufite umutima woroshye guma hanze yabyo ndabarabuye ufite umutima woroshye ntabwo ukwiriye kuza muri ibi bintu gute se bizamo abantu bafite umutima ukomeye bakora b'abakozi utita kuvuga ngo uyu n'uyu ngo yakoze iki ngo reka mbyire ute kora niba nagutegera ku bikorwa wowe ufite ibikorwa byinshi batega kimwe ikindi cyagiye ikindi cyakomeza amaguru menshi ufite umukunzi ntawe mfite waragufite se ndacyajonjora urumva ariko ntubivuge ndacyacagura gake ntabwo nabivuga barangengera ibanga kubi ntabwo nshaka urumva ndacyafitemo abakunzi benshi uzashakira mu rwanda se cyangwa ahubwo ko hanze gute n'uhanze gute uyu wo mu diaspora keretse niyo ntegera indege si ugushipinga se si kontineri ariko nawe ninyitega nta muhonyi hanze nahitega musangayo ibintu byaroroshye nawe ujye kujyaho utashipinga umuntu ujyaho utashipinga umu diaspora ukamuzana i kigali nawe yaza da none se neza kungu byoroshye ni ukumuhereza agatike neza waba utegera ufite amafaranga wawe kutegera umu diaspora ukamanura binanze nanakuguza ukanguriza cyangwa se wambamo amafaranga yo kuzana mu diaspora of course n'uwese ariko burya abagabo barabana kandi babana mu byiza n'ibibi twikomereze mu bakinnyi ba filime ni nde muntu uri favorite ni nde muntu uri gufana muri ino minsi mu bakinnyi ba filime mu Rwanda oya njye ntawe mfana ahubwo mfana ibikorwa byawe ukoze igikorwa cyiza ndamufana n'uri gukoma muri ino minsi uri kunkoma buriya hari ikintu maze iminsi nitegereza hari ukuntu bamenya ari hejuru na Clapton ino minsi hari ukuntu bose ntamuvuze ushobora gututaha oya nawe ariko ntabwo ndya imboga ngewe arabizi ntabwo ndya imboga papa sava uravuze ngo nta kintu ari gukora koko papa sava rigara andaretedi uriya andaretedi ntabwo agereranywa baramutsikamira kandi ari ubundi uriya n'undi wundi bro uriya ntacyo wamuvugaho arakora everyday ahubwo twebwe tuvuga niba uri abantu bagerageza kumugwa mu nkokora kuko arakora ni umuhanzi wo kandi uriya niwe muhanzi ubundi kuko niba umuntu akora filime papa sava afite n'ibindi yakora epizode igihumbi ninde wundi ufite ako gahigo nawe barakubita mu majana bika niyo mpamubwira ngo abantu bakore birengagiza amagambo ahubwo ubundi bamubwire nabonye ibifura iyo utakaye cyane ngo uyu muntu yamvuze uba wagiye kure nawe uba wakabije uba nta kazi uba ufite ibyo bintu wera kubiha umwanya ahubwo ukore natwe turi gukora kazu ibintu mugiye hano kazu mbwira ibintu bitatu ushobora kuvuga bikagukoraho njyewe
cyamere cyo sinavuga igihugu nubwo nyivuze igihugu yego ikindi ubwo of course nago natuka president ehe uni niwe muntu nago nta kintu namuvuga ni president uzibindi nibi ubundi wowe ni nago natumwanya ni nago navuga ibintu bintesha umwanya umuntu muwanu bose uzi ubantu mutwega tuzi abantu bose bazi bari burebe the choice umuntu ubona wifuza kuzabona ubusabwe ninde njye nifuza kuzabona ubusabwe umugore wanjye ubwo se turamuzi nanjye niba mfite amatsiko naze murumva nabimubajije kugira ngo numve ni mu mwihango nimba nawe dukomeze kumvana nawe oya ni umugore wanjye urumva mfite amatsiko yo kubona umuntu uzangwisha of course natwe turabashimiye kandi uruhare rwanyarwa ruragaragara muradusapotinga nuko abandi bantu batati bata umurongo bakajya mu bindi nubwo dupostingana nubwo ari ukuntu umugabo ava mu wundi kabisa yesi nagushimiye cyane byatari umusaza nagushimiye nawe kabisa thank you The Choice Live